Kuri aya makuru rero biravuga ko harimo akagambane kanini cyane, bivugwa ko bano baramukazi ba Nyabasita bamuteranyije n'umugabo bamwereka videwo ya mbere yari yarasohotse bamwitirira, haza kuza n'iya kabiri noneho y'ukuri, ariko bakavuga ko aribo batanze Nyabasita. Ubu rero bivugwa ko rero na Nyabasita ese yaba ari inyuma y'ibi, yaba ari gukora revenge, nabyo twabitekerezaho. Nyuma ya videwo ya Nyabasita haje iya muramukazi we. Ibi bintu ni iki kibyishimo? Ni bande bari mu buhe buryo bari gukora mu buryo bwo kugambanirana? Ninde uri kugambanira undi? Namwe mubitekerezeho, mubirebesha amaso n'ubwenge, ariko bino bintu n'ubyo kubisengera ubwoko bw'Imana birakabije. Gusa nyine harimo akagamba. Yo, what's up my people? How are my friend? Bimeze bite aho mwese muherereye? Mwaramutse mute? Mwabyutse mute? Nta wundi ni wa mukangurambaga wanyu se, wa munyamakuru wanyu mumenyereye ubazanira ibiganiro bitandukanye. Reka mbabwire ngo twongere tubirijeho abandi mwaramutse bitewe n'aho muherereye. Mwe mukunda My African TV, reka mbabwire ngo turabakunda kandi turabazirikana. Niki tubazaniye, niki kiri imbere, ni inkuru iri gucicikana, ni inkuru iri hano imbere yacu. Ye baba we, ye baba we, wowe utarakanda subscribe kugira ngo wumve ino nkuru neza, kanda subscribe kuri My African TV. My African TV. None numara gukanda subscribe, ukore share, comment ibiganiro byacu kugira ngo bize kubageraho. Ye baba we, ngo ni iki rero? Ni amakuru agezweho hano Nairobi. Amakuru ariho nta yandi, n'ay'ubwambure bw'abagore. Noneho abagore tubagire gute? Abagore ko batubereye mana y'isi n'ijuru. Abamama ni iki cyabateye? Yewe data we, aya mavideo y'ubwambure muri kuzana ko byakabije. Yo, amakuru rero ameze gute? Reka dukubitire rero ku makuru ariyo tunyaruke. Muribuka yuko higeze kuba saga y'umumama ufite abana babiri bamwita Nyabasita. Nyabasita dukubita video, aducaniramo akavideo ka danje, umupeti witwa Serge. Baduha show, ariko uretse ko bidashimishije birababaje nubwo turi kuvuga gutyo. Baduhaye show kabisa, show imwe ya danje. Nyabasita tukurikira utu video kugeza aho umusista wacu Nyabasita ahita yigendera, arihungira yivira Nairobi, ati noneho ibi ngibi noneho binguyeho. Arinyarukira yifatira inzira, abarirukanse ni Kigali. Kejeri ubu niho yibereye, ubu niho ari kwibera, kugera muri za Fosco yani hari gusirimbira tu mu tubiri no mu duke. Murabizi ko ari umuyumba wacu ukunda kwisirimbira Nyabasita, ariko nyine yaraduhamije adukubita utu video twa danje n'umucuranzi wacu ngo ni Serge. None ntiyaciye kabiri muramukazi we nawe adukubise icyo bita show, adukubise video. Ye baba we, cyakoze uyu mupapa ahantu ayisinze ukuntu ameze kabisa. Uyu mupapa ibintu biri kumugeraho, biri kuva mu rugo rwe, ubwo umubabaro ari kushira. Ya la, ibintu bimaze kuba ni nko kunywa icyayi, mbese kwerekana ubwambure bwayo. Mwaba mama mwe bisigaye bimeze nko kujya mu isoko guhaha. Kweli video kweli. Nkuko rero mwabibonye muramukazi we nawe yadusohoye video. Agenda ayifite, nagize gutya mbona umuntu nankubise video kuva mbali. Ibaze video kuva hanze kweri kangeraho ndi Nairobi, ngo ndebera Nairobi ngo mukomeje show. Ako nakababaro kweri nagahi. Uyu mumama rero wasohoye video ngo bamwita Melinda Kasarani, atuye namonye bamukoraho ikiganiro. Bamukozeho ikiganiro kabisa, bamukozeho ikiganiro cya danje. Ariko umunyamakuru avuga ati naramuhamagaye, twarivuganiye, ambwira ko iyi video nta kibazo yarimo ayohereza umugabo we. Ati rero nta bwoba biteye, nta n'ikibazo bifiteho. Nose ko yayoherezaga umugabo we, twebwe yatugezeho gute kweri?
ibintu mwe murabyumva mutabavanye. Ibi bintu biri kubera Nairobi, ibi bintu biri kubera muri Kenya kweri, abanyamurenge ko twakabije, abanyamurenge ko twakabije. Aya mazina turi kwandika hano hanze arakwiriye, anatufanana kweri nyabuna turekeraho, nukuri murekeraho pe byakabi. Noneho mwirebere mumbwire nk'agahinda umupapa, umubyeyi n'umumama bafite bari kureba abakazana n'abakobwa babo bari gusohora amavideo. Ntiyaciye n'amezi kweri umukazana abikoze, nawe umukobwa urabikoze kweri, akasi akababaro kweri, akasi agahinda. Uyu ni umubabaro, birakabije. Mwabonye ko ari video ari kwisiga, ariko rwose ari kwerekana, kuko mwahise mubonamo isura y'umugabo ufite ubwanwa wambaye ingofero, nk'ari we yarimo yerekana, barimo bavuga ko yahindukiraga amwereka inyuma n'imbere hose, ajya kuzimya kamera kabisa, byose biraboneka. Ese nubwo yaba ari umugabo wawe, ndetse nimba ari umugabo wawe bikajya hanze, mwebwe murabyumva muti kweri? Video ngiyo nyishizeho muyirebe, birakabije n'agahinda kanini cyane rwose pe. Ibi bintu nubwo turi kubivuga ariko birakabije, maze aba bantu twabata social media ngo mwataye abantu hanze. Nose umuntu uko aba yarita, abantu bonyine bita hanze vraiment, umuntu akifata akita hanze. Nimba umuntu afashe akita hanze, none natwe turamufata kumwanika. Ibintu nabibonye ndumirwa. Njye nabonye umuntu abikoraho mu kiganiro nijoro ku kinyamakuru cya mugenzi wacu, njye ngira ngo wenda ni kwaguharabika, ariko mu kandi kanya bwagiye guca mbona video yangezeho, mana y'isi n'ijuru. Nayibonye nkubitwa n'inkuba, nayibonye numva ntazi uko meze, nayibonye ewa namera ukundi kuntu. Ariko tumaze kumenyera, tumaze kubyakira, twebwe mu gihugu cyacu cya Nairobi babigize umuco abamama gusohora amavideo n'abakobwa, babigize ibyabo. Nta kundi twabigenza, no kwihangana gusa no gusengera kugira ngo urubyiruko rwacu ntirukagere rubona bino bintu, kuko no kwigisha nabi. Kwa bose bari kuzisohora twabonyemo abamama bakuru. Ewa, reka rero ndatinze, reka mbabwire ngo kanda subscribe kuri MI African, ukore subscribe, ukore share, comment, kugira ngo ikiganiro nk'iki n'amakuru nk'aya ntakazajya gucika. Murakoze, murakarama, Imana ibahe umugisha. Ciao.